Marayika, utangiye ubyina, utangiye ubyina. Nanjye mbyina, nanjye nishimye. Hari indirimbo ivuga ngo mu misozi myiza ya Byumba niyo hibarutse ibigwari mu bandi. Oya. Tari inyota n'abiryogo 40 mumena no kurya nyuma abo basore barya isombe, sereri, pavuro n'ibitunguru. Icyo kinono ntibagikozwa kuko ikinono kigura uwifite. Kiyovu we, kirozi, Kiyovu, genda uragaswi ndakwanga. Marayi, ngo Kiyovu urayanga? Cyane, niyo nanga mu mateka. APR yo batonze we. APR ikoresha za maguyi zayo z'ubusambo n'iki, ariko Kiyovu ni umukeba mukuru. Nyitsinze ndaranishimye. Ubu ngubu isombe yahagaze, bayitetse ejo bundi ku wa gatatu. Ku irayiti. Watetse isombe ku irayiti. Sawa, ubu yahagaze rero. Bicare batagwa, nta mwana usya aravoma. Baravuze ngo nibo batuzanye i Kigali, barangije barabwanuka, baravuga ngo bajya no kudushyingura rega mu Rugarama. Emedeje aravuze ngo nta bushobozi bwo gusohoka mufite. OK, sawa, tubibone. Mubwire. Twebwe twarasohotse. Mutangarize. Twe twagiye mu matsinda, usibye na Kiyovu na APR irabizi. Twe twagiye mu matsinda, twazanye CECAFA Kagame Cup, twashimishije umukuru w'igihugu. Twebwe turakomesha imyanya, ariko Kiyovu ntaho izwi, imeze nka Arsenal, ariko Arsenal yo wenda yo yarivuguruye itwara agakombe. Ariko iyi ngiyi icyumva mu mateka, wowe aho wavukiye, imyaka ufite. Nta gikombe cya Kiyovu. Sawa rero. Hanyuma Marayika, gutsinda Kiyovu yari yatanze prime yo hejuru. Ntabwo ariyo yari yatanze kuko nta kintu ifite, ahubwo avuga ngo bari bayiyitangiye. Bande? Sha, ntabwo mvuze ngo Ntabwo bande, ntabwo nzi. Ariko Mvuze bari ngo bande. bayitangiye. Yego. Bari bayitangiye, barayisunika kwa kundi. Ariko biranze. Umwana uri bupfe niwe wamuha amata ya Nido cyangwa ubugari bwa Nido, aranga agapfa. Bari bavuze ngo hari ingingo nubwo mwamutwaye, ngo nta muzamu, ngo nta mutoza umurimo. Hari ingingo ni umutoza ukomeye. Hari ingingo yadutwariye igikombe giheruka cy'amahoro duheruka. Hari ingingo yadusuzuguriye ibikona. Hari ingingo nubwo twatsinzwe Kuri derby. Kuri derby, ariko yari yagerageje. Hariya n'amahirwe, penaliti aba ari amahirwe. Amahirwe kabisa. Njyewe rero ndanezerewe, mwana wa mama. Ntumbaze Ibi byinshi. byishimo urabitura nde? Ubushize arambwira ngo ujye guhita ukora ubukwe. Oya, iby'ubukwe bubyihoreye. Asubire. Biriya bisaba bije. ibintu byinshi ukazamuka. Njyewe ntabwo ubukwe aribwo bwa danger, man. Rero siporo ni umugore wanjye, ni umugabo wanjye, ni papa wanjye, ni mama wanjye, ni murumuna wanjye, ni mukuru wanjye, ni musaza wanjye. Rero siporo ni byose. Nshuti yanjye, njyewe mfite pasiporo na viza yanjyana ku isi yose kuko mfite abavandimwe, nubwo nafite abambyaye wenda nyigira, ariko ni ukuvuga ngo rero siporo n'ababyeyi. Yego, iyi nsinzi urayitura nde, Marayika? Tangaza. OK, iyi tsinzi umuntu nyitura, uravuga umwe? Uba bushaka wowe. Ndayitura Meya Budara. Arakarimba. Uba hanze, Christina. Ajya supportinga akangura n'irangi. Ndayitura abareba bose muri rusange. Ubwo nyivuga ngo Budara, ndavuze ngo ijambo meya ndaryumva nkumva Budara ye. Ise yamwise neza, uwo ni Sekamana. Urugamba rwaje rwaka rugondera k'umugonzi, twari turi kujya mu matsinda. Ngo mbe bafana bakunzi, mwibuka aya mateka ye: Nyabugogo, Nyanza, byari ibirori. Akayira gasangwa mu mabara abiri, ubururu n'umweru. Ntabwo naririmba iyo ndirimbo, ni ndende, ariko nyituye abafana bose ba Rayon Siporo. Christophe. Cyane, Christophe, Rwanda Magazine. Umutuye intsinzi. Mutuye intsinzi, nubwo ntazi ngo afana rero cyangwa APR Ni cyangwa umunyamakuru, Kiyovu. ni umunyamakuru. Ni akazi ke, biramureba, ariko ni inshuti yacu. Imana ibahe umugisha, Imana iha umugisha igihugu cy'u Rwanda, Imana iha amahoro abafana b'i Rusizi, harimo na Emile inshuti yanjye. Ikipe nkuru iba ari nkuru. Twe twakiriye, wumve ko twebwe tugira n'umutima mwiza. Twabanje twinjiza Abayovu batanishyuye, ni ukuri kw'Imana. Ntabwo mwabishyuje? Ntabwo twabishyuje. Abari bambaye jezi za Kiyovu ntabwo bafite, nta kintu babifitiye. Ako kantu Ni ukuri kw'Imana, Kiyovu man yahigaga yahijanje. Nta kintu bafite. Twabinjije abari bambaye amajezi, ngabo ari aho bicaye kwa Seburengo. Kabisa. Twabinjije rero. Ubuntu, ubuntu, ubuntu. Ni ukuri kw'Imana. Uzanababaze. Twabinjije nyuma, abareyo nibo basigaye inyuma, twinjiye nyuma. Iyi tsinzi rero ndayitura abareyo, ndayitura abayobozi, ndayitura Mudara, ndayitura abanyamakuru batahwemye kutuba hafi, ariko nanashitinga bambeshye ngo nagiye mu gikoni. Ngo barakubeshyeye? Barambeshye. Barambeshye ngo ni umureta avange inshuti yanjye. Ngo bagaruye video ya kera. Ya kera ya bibiri na cumi na ka 9. Ok, imaze imyaka 7, ubwo ni imyaka ingahe? 2019. Bari bambaye ubutuna bw'injangwe. Ngenda gutya, ariko nagarutse nera. Mwana, ikipe ni Rayon. Perezida wacu Kagame Paul yatuguriye imodoka hano, yari iparitse hano haruguru. Bayirya amapiyesi ya nuza iriya noya. Akaminibisi. Akaminibisi yageze i Nyanza, aravuga ati: "Banyenyanza namwe bara siporo muraho." Ngo nta yindi kipe aravuga. Kuki atashuje ibikona? Wabonye umukecuru uri Nyagatare, Rwanda, Radiyo Rwanda yagiyeyo ni Nyagatare. Afana Rayon. Yavuze ati: "Njye fana Rayon." Niyo wampa amafaranga angana iki? Nibyo mba nkubwira rero. Kipe ni Rayon, ishyaka ni FPR, idini ni Gaturika. Hanyuma Marayika, dusoza, iyi ekipe ya Rayon Sport igiye gusohoka ijye mu matsinda nk'uko wabimbwiraga. Tuzajyana nayo Tanzania, Kenya, i Burundi, Mozambique, ahantu hose twagiyeyo. Twebwe twakoraga umuti. Ijambo njya kukubwira, narakubwiye ngo APR tuzasohokana nayo. Yego. Yego, arabimbwiye. Ibyo ivuga ngo iraduheka, nayo izahekwa na Al Hilal. Nabaza yigo. Subiramo ako kantu. Twebwe APR izahekwa na Al Hilal. Natwe duhekwe na APR, simbihakana. Mwese murahekana. Twese turahetswe. Ariko bo bazajyana imyenda biriho bakorana imyitozo, bayijyane mu kibuga, bahita bagaruka. Ntabwo bazajyana iyo guhindura. Ntabwo bazatinda muri CAF Champions League. Batinda bajya he ko indege itazima? Babwire, batangariza abafana. Indege ntabwo izima. Bazajyana imyenda bagiye bambaye, bahita bagaruka. Twebwe tujyane iyo guhindura, tunagumeyo. Twe twatwese kafashumi yanjye. Ngo APR ngo ntabwo iza. Nta bushobozi ifite, ni muteteri yo mu Rwanda, nikubita nicira nikubite. Ibisajya kubyikora hanze, urasetsa. Ku cyumweru bazayiha igikombe cyayo yatwaye. Bazayiha, ariko icy'ubuhugu, kuko yararize, iravuga ati: "Nanjye irimo igikombe." Umwana wawe waririye irindazi? Hoya umwana. Ukuntu APR yariraga. APR yaragiye ijya kuri verwa ngo: "Papa, nanjye ndashaka igikombe, ndashaka igikombe." Barakikora. Pole. Baravuga ngo: "Mwana wa pole, turakiguha." Barakihaye rero, hako ntiyagikoreye. Ntabwo cya gikombe mucyemera. Habe, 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 habe n'imbeba. Hanyuma dusoza, Marayika, gira ubutumwa ugenera abakunzi ba PRFC aho bari hose. Abakunzi ba APR ntaho muriye nabo. Nyiragasazi yaranutse, ariko yumva atuje. Ibi abakunzi ba APR, Sarupongo yagiyemo, ariko nawe yahungiye ubwayo mu Kigunda n'agahinda karenda kumwica. Azambabare ntiyiyahure nk'awa mwana w'Inyagatare. Aba APR ntukambaze ibyabo. Tangariza abareyo twitahire. Abareyo, Imana ijye ibaha umugisha, bajye baha baronke. Imana yo mu ijuru ituye ahera, ijuru n'ubururu n'umweru. Bikira Mariya yabyaye Yesu, Yesu akina mu kademi ka Rayon Sport, ibikona biramubamba kubera ubugome bwabyo, ariko yarapfuye arazuka. Kubera Epo abareyo. enterewe. Ibikona nibyo byamubambye. Arazuka kubera abareyo. Kubera baresha. Ngushimire cyane. Asante sana.